Bibutse yuko icyubahiro cy'Imana cyabura muri arena kikabura hariya muri stade kikaragaragara hano hano I Remera ku bwa David yewe Karuvari yewe Karuvari amarira y'ishimo nibona Yesu amaso Zaburi nshya Habwe icyubahiro Yesu Habwe icyubahiro Yesu Igihe kisanura gishize Abakozi bose bazata Kandi umwami wabazabakira Hababwira ati mwakoze neza Mana yanjye Ntege kubu Umaze w'ikara ry'umuriro Mana yanjye Numa mwamubundi imbere ya Igihe Kisarura gishize Abakozi bose bazata Kandi umwami wabazabati Ababwire ati mwakoze neza Mana yanjye Mana yanjye Ntege kubu Ntege kubu Umaze w'ikara ry'umuriro Mana yanjye Mana yanjye Ntege kubu Umaze imbere yawe Haleluya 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 Wahereza Imana icyubahiro Ibintu byose biri gukorerwa aha ni kubwa icyubahiro cy'Imana twatinza yo nanone rwose twakongera tukazamura icyubahiro cy'Imana n'icy'Imana haleluya ongera utinzeyo gatoya Imana ishimwe cyane ko ari Imana ikomeye Uwashinyaguriwe kumusaraba wa wundi wapfuye akazuka aherutse kunsura mwijoro ry'umugisha Arimera mubutumwa Ubutumwa kwitorero Ngo nimumese ibishura Mucane amatabaza Kuko ijoro Rirakuze Nyoro mugeni Ndaje vuba Yoro mugeni Yoro tani ndimbere Niyatuma tsubikuru jendo Kukwa imboni za maso yanjye Sitaona aho niho Nzabiteka nzarira Zarira amarira y'ishimo nibona Yesu amaso ku maso ndagambika mba juu
Bona Yesu amaso kumanyambika kanyambika kutingo masoko yibitagira umumaro mukorera imana byukuri dore agakiza kacu karatwegereye cyane kurusha igihe twizereye dore agakiza kacu karatwegereye cyane kurusha igihe twizereye Yorodani ndi imbere niyatuma turi ku rugendo kuko aho imboni z'amaso yanjye zitabona aho niho nzabiteka nzarira nzarira amarira y'ibyishimo nimbona Yesu amaso nanyambika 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 Zarira Zarira Ibyishimo Nibona Yesu Amaso Nanyambika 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 Kubutinga Sinzi umanganya Zarira ibyishimo Sinzi umanganya Sinzi umanganya Amarira ibyishimo nibona Yesu amaso kumaso nanyambika ikamba ry'ubugingo yo sinzi umanganya nzarira ibyishimo haleluya amen tuzahembwa tuzagororerwa ibiruta cyane byinaha haleluya amen yes yes umusozi witwaga Karuvari wo mu gihugu cy'abasogokuruza aho niho babambaga bambuzi abagome ndetse n'inkozi z'ibibi Yesu niho bamubambye maze yikorera ibyaha byanjye yarababaye yarakubiswe maze yemera n'isoni zaho ubu ndashima Yesu wanduhuye yewe Karuvari
kwibagirwa yewe yewe karuba Saraba Mazemhavga is in the Baraga Kukoye Soyara Mazi Kuhamena Maraso Imitwaro Yade Yaraguye Najese Kumu Saraba Mazemhavga is in the Baraga Kuko Yesu yaramaze kuhamena maraso imitwaro yanjye yaraguye Nageze ku musaraba maze mpabwa izindi mbaraga yo Kuko Yesu yaramaze kuhamena maraso imitwaro yanjye yaraguye Karuvari, waranduhuye, Karuvari, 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 waranduhuye, Karuvari, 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 waranduhuye, Karuvari, Karuvari, Karuvari. Hallelujah! Wanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana ibyo uherutse kunkorera bimaze Wanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana ndashaka kumubwira ibyo uherutse kunkorera bimaze kumubwira Wanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana ibyo uherutse kunkorera Imbere yawe nakumanya ukora kumanywa na nijoro nakumanya ukora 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 Nakumanya ukora
nakubonye ukora nakubonye ukora nakubonye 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 ukora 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 Hallelujah. Just ukabura mwisibo ukabura mu murenge ukabura ukabona ukubako kwakonya tugahereza Imana icyubahiro ibyuma bihagaze haleluya Imana irakora haleluya reka mbabwire Imana yifitemo ubushobozi bwinshi bwo gukora ibintu byose byananiranye ushaka inzira ukayibura uwiteka afite inzira kandi irambye inzira y'uwiteka ntabwo ikiyobya turashimira uwiteka iri joro haleluya mugihagaze kuririmba narangije ariko mugihagaze mu bwiza bw'Imana Jambwira uwiteka ngo uwiteka ukomeze umfashe nkunda gukorera mu cyubahiro cy'uwiteka ibyuma bihagaze namwe muhagaze reka mbabwire uyu musore nimunahurira hariya mu gikari uzamushyigikira uvuga uti nkwiriye kumushyigikira babikomojeho ngo mvuye Nyagatare nagiyeyo ejo ariko kuba narindi Nyagatare ni konseri nafashe kuko ababizi neza muri coordination hari tariki ya David yapfuye yego iriya niyo nayo narasevinze ibintu byiwe bizutse bizukira mu ya Nyagatare ndavuga nti rero David ngwino hano kubw'icyubahiro cy'Imana David yansanze ahantu ntuye ntababwiye mu kwa cyenda aje kuntumira kuri konseri ya 2023 arambwira ati hari ukuntu abandi byanze hari ukuntu ndi kugerageza bikanga ndamubwira ngo sinzi ukuntu bizaba bimeze sinzi ukuntu bande yanjye bizaba bimeze ariko munanshimirire bande yanjye kuko yamfashije kugira ngo David muzire icyo nari nshatse kuvuga yiyushye cyuya ibaze mu kwa cyenda nibwo yasanze mu rugaje kuntumira nange ndavuga nti ngomba kuzaba mu gitaramo ku buryo abantu ba Nyagatare nababwiye ngo turakorana vamidi apremidi munyihanganire njye gushyigikira David kuva saa saba ngeze hano saa 12 murabibonye ariko ntabwo ari ugutinda mu magambo ahubwo ndashaka kubabwira yuko ibintu mwagiye mucaho ngo mukene iki icyubahiro cy'Imana kigomba kugaragara ahantu hose nta zindi excuse icyubahiro cy'Imana kigomba kugaragara ku mukire kikagaragara ku mukene cene mbibutse yuko icyubahiro cy'Imana cyabura muri arena kikabura hariya muri stade kikagaragara hano hano Remera ku bwa David nari mvuze ibi kugira ngo nuba uri no mu cyumba cy'amasengesho niba nagutumira mu cyumba ujye uvuga ngo nubwo atari igiterane kinini nubwo ntagiye gukora ibihambaye bitewe na sonorization bitewe reka mbabwire Uwiteka akunda ibintu byiza ariko akunda na wa mutima uvuga ngo nubwo hatari sente ariko kugira ngo icyubahiro
reka mbabwire mwabyigishijwe mwagyigishijwe kenshi ariko icyubahiro cy'Imana wagikoreyemo wakigendeyemo hari ibintu byinshi wakwikuraho bituziritse kubera amaprotokole kubera iki ngo imvura ngo ibikinguje icyubahiro cy'Imana tukigendane hari ibintu byinshi bizakira hari ububyutse uzagira kubera ko wabanje guha agaciro icyubahiro cy'Imana.